ntwagiye twagiye twagiye eee twagiye twagiye muri gahunda ya dusomo bibiriya karibu inshuti karibu bene datu ubwoko bwera abanyamugisha muri abanyamahirwe nta muntu ukunda bibiriya abo ab'umunyamwaka uca aya na gato nagato bibiriya ni igitabo kitagenda uko hari icyo rigukoraho twagiye mirongo ine na kane itangiriro yosefu ategeka igisongace ati ni muzuze amasaho yabo babo bagabo ihahora ingana n'iry'umuntu abasha mujyane ushire ifeza y'umuntu mu munwa wisaho ye aha bukeye hamaze kubona abo bagabo basezeranwa n'indogobe zabo bavuye mu mudugudu bate bataragera kure yosefu abwira igisongace ati haguruka ukurikire ba bagabo nubageraho ubabwire uti ni iki gitumye mwitura inabi uwabagiriye neza icyo mwibye si cyo databuja anywesha yari yatekeye igikombe cya yosefu mu isaho ya benyamini mwene nyina agira ngo azabone uko amugarura izatere na se kugaruka kuza muri Egiputa Yosefu akongera akamubona parafo abageraho arababwira ati ayo maga ababwira ayo magambo baramubwira bati zatabuja ni iki kikuvugishije amagambo ameze atyo ntibikabeho ko abagaragu bawe dukora ibimeze bityo dore ifeza twasanze mu minwa y'amasaho yacu twarazigusubije tuzivanye mu gihugu cya kanani none twabasha dute kwiba ifeza cyangwa inzahabu byo mu nzu shobuja uwo uwo muri bukibonane ukibonane uwo mu bagaragu bawe yicwe natwe duhinduke imbata zawe databuje abandi bararengana nta byo bari bazi arababwira ati ni ukuri rero ni uko rero bibe nk'uko mubivuze uwo kiri bubonekeho niwe uri bube imbata yanjye namwe ntimuri bugibweho n'urubanza barihuta bururutsa umuntu wese ahambura isaho ye arasaka ahera mu mfura ageza ku muhererezi cya gikombe kiboneka mu isaho ya benyamini umuherezi bashimura imyenda ya imyambaro yabo umuntu wese ahesha ahekesha indogobe ye imitwaro basubira ni umudugudu bose se bagera mu nzu ya yosefu basanga akire aho bamweye imbere yosefu arababaza ati icyo mukoze icyo ni giki ntimuzi yuko umuntu umeze hangiye ashobora kuragura koko y'uda aramusubiza ati databuja turagusubiza iki turavuga iki turiregura iki imana yamenye gukiranirwa ko bagaragu ba dore turi imbata zawe databuje twe nuwo n'uwoca gikombe kibonetseho aramusubiza ati njye bikabeho ko ngira ngo uwo igikombe kibonetseho niwe uri bube imbata yanjye ariko mwe mwigendere muge kwaso amahoro y'uda aramubwi mwegera aramubwira ati databuje ndakwinginze yegeyewe umugaragu wawe reka mvugire ijambo mu matwi yawe uburakari bwawe bwe kukugurumanira ku mugaragu wawe kuko ahwanye na kuko uhwanye na farawo tatabuje ntiwabajije abagaragu bawe amusubira mu mateka yose bya mbere uko byagenze tukakubwira tukakubwira databuje tuti tubabwira ati uwo muhungu ntiyasigase yamusigase yapfa nawe ukabwira twe abagaragu bawe uti umuhererezi wanyu ni mutamumanukana ntimuzongere akunca iryeranuko tuzamutse tuzamutse tugeze kuri data kuri data umugaragu wawe tumubwira amagambo yawe databuja data aratubwira ati ni mwongere musubireyo muduhahire utwo kurya turamusubiza tuti ki yo umuherezi wacu ki twasubirayo umuherezi wacu ntitujyana tuzamanuka tujyeyo kuko tutabasha guca uwo mugabo iryera umuherezi wacu tutari kumwe umwaka vaho kibwira n'andashidikanya yuko yatanyaguwe n'inyamaswa basubira amateka yose n'ibya yose fatinuntu ho akaga kuri data nuko none najya kuri data umugaragu wawe tutari kumwe n'uwo muhungu data akabona tutazanye yapfa kuko ubugingo bwe bwiboshe kubw'uwo muhungu twebwe abagaragu bawe tukaba dutumye imvi za data umugaragu wawe zimanuka zimanukana ishavu zikajya ikuzimu kuko ngewe umugaragu wawe nishingiye uwo muhungu kuri data ni ni nta ntamugushikiriza nzaba ngo icyaha data tazamvaho iteka nuko none ndakwinginze databuja ngewe umugaragu wawe ngume mu cyimbo cy'uwo muhungu ndi mbata yawe kandi uwo muhungu atahane na benese nasubira nasubira nte ngo njye kuri data ntari kumwe n'uwo muhungu ne kureba ibyago bizagera kuri data mana yabo tarategi za yosefu nike ari gushaka uburyo gusa aba akorera ineza ariko na se yahageze mirongo ine na gatanu yosefu ananirwa kwiyumanganya we biramunanira imbere yabo imbere yabo bahagararanye bose ahubwo avuga cyane ati nimusohore abantu bose bambise ndihagire umuntu uhagararana na yosefu yirondorera se arabisobanura arabibwira atera hejuru ararira abanyegiputa barabyumva abo mu nzu ya farawo barabyumva yosefu abwira benesi ati ndi yosefu data aracyariho bene se bashaka icyo bamusubiza kirabura kuko bahagaritswe imitima no kuba imbere ye yosefu abwira bene se ati ndabiginze nimunyegere baramwegera aravuga ati ndi yosefu mwene so mwaguze njyanwa muri iyo giputa no ndi mubabare ndi mwirakarire yuko mwanguze ngo nzanwe ino kuko imana ariyo yatumye mbabanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu inzara imaze imyaka ibiri mu gihugu hasigaye indi myaka itanu batazahingiramo ntibasaruremo kandi imana yatumye mbabanziriza ngo ibabesheho mugire icyo musiga mu isi ibarokoze gukiza gukomeye h'abintu umugabo utazi kwihora umugabo wuzuye umutima w'umana umugabo umenya ko nubwo yanyuze mu byago byose byari amayesikariye yo kuzamugeza aho akomeye kugira ngo mu gihe gikomeye azabe inkingi ikomeye muri bene se hari abantu bakomeye akagira ngo yakomeye kubwe gusa akibagirwa abandi ntamenye ko imana yagukomeje kugira ngo uzakomeze abantu kandi si ngombwa gukomeza bagukunda gusa oya arenga imana ikuzamura kugira ngo naba nabataragize icyo bakumarira mu gihe bari babishoboye wowe uzakibamarire mu gihe uzaba ubishoboye ni ryo hame ry’ubuma imana ntacyo yaduciye ni ukuri urukundo rw'imana rwa tugira turi babi abo kwicwa gusa ariko iyi twerekaniraho urukundo n'imbabazi zayo twebwe abari babi kugira ngo aho umwijima mwinshi ugwiriye niho hamenya agaciro ku muco aho ubugome bugwiriye niho hagaragara niho hazi imbaraga z'urukundo ibyo bituma yakunze babi cyane kugira ngo urukundo rwe rubone uko ruhe nawe iyo ugiriye neza beza nta gitangaza kirimo ariko igitangaza ni ukugirira neza abagome na babi uwo niwo mutima wa yesu Nuko none simwe mwanyohereje ino ahubwo nimana kane yangize nka sewa faraha ni umutegeko w'urugo urwe rwose ni w'igihugu uca igipfuka cyose ni mwihute muzamuke mujye kuri data mu mubwire muti umwana wawe yose fungo tukubwire yuko imana yamugize umutware wa igiputa hose manuka umusange umusande ntutiimana yakobokoko yari umunyamugisha kandi icyimana rero amuvuzeho yagombaga kukibona kinyuze mu nzira zisa n'izurupfu kandi uzato mubwire ngo kandi uzatura mu gihugu cigoshe yari yaramaze kumutegura karitya ya goshe hazashyira sena benesi umube bugufi wowe n'abana bawe umube bugufi ube bugufi bwa yosefu wowe n'abana bawe n'abuzukuru bawe n'imikumbi yawe n'amasho yawe n'ibyo ufite byose kandi ngo azakugererayo azakugerereyo kuko hagisigaye imyaka itanu y'inzara webuke nana n'inzu yawe n'ibyo ufite byose ababajwe n'inzara iri kwasi nibaze mbagaburire ibyo nahunitse nabanyegiputa ba nyegapfutabara birya nkanzwe data wambyaye kandi murire kandi murirebera muri rebera na mwene mama benyamini arirebera yuko ari nge ubyikuriye mu kanwa kandi muzabwire data icubahiro cange mfite muri ege muzamubwire ibyo mwabonye byose kandi muzatebutse data mu muzane ino yosefu ahobera mwene nyina benyamini begamira nyama begamira nyama zosi ararira benyamini nawe ararira na benyamini aririra ku izosi rya yosefu asoma bene se bose abaririraho nyuma bene se baganira na we farawe na yosefu batumira batumira yakobo ntakiri yosefu wenyine inkuru yibyo igera kwa farawo yuko bene se we yosefu baje binezeza faraho nabagaraguwe cyane Farawo abwira yosefu ati bwira benese ngo ni mugenze mucya muhekeshe indogobe bizanye imitwaro mugende mujye mu gihugu cikanani muzane so nabo mu ngo zanyu muze iwe ngo nawe azabaha ibyiza byo mu gihugu cya Egiputa muzaryo ibirushaho kuba byiza byo mu gihugu haa musonje muhishiwe hari igihugu cibi imana yateguriye abera aho bazarira bagashira inzara ibe bigahinduka isezerano ryakuremera iyindi si isezerano ryakugeza ahatagerwa n'uwo ari we wese ndagutegetse ndagutegetse kubabwira uti ni mugenzi mutya mujyane amagare yo mu gihugu cya igikuta yo gushyiramo abana banyu bato n'abagore banyu muzane nasomuze ino abaha amagare yo kujya kubazana kandi ntimwite ku bintu byanyu kuko ibyiza byo mu gihugu cyawe egiputa byose ari ibyanyu ariko inzira z'imana inzira z'imana ni ibihumbi imana yanyu abana b'isirayeri babigenza barya yosefu abaha amagare kuko farawe yategetse abaha n'impamba kandi uko bangana aha umuntu wese imyenda yo gukuranwa ariko aha benyamini ibice by'ifeza magana atatu amuha n'imyenda yo gukuranwa gatanu na se amwoherereza izi ntasho izi ntasho indogobe izi ntasho indogobe cumi zihetse ibyiza bya igikuta n'indogobe z'ingore cumi zihetse imyaka y'impeke n'imitsima n'ibyo kurya bindi n'imyambaro ya se ni uko asezerera bene se bagenda bagenda babwiye bene se bagenda ababwiye ati mwirinde ndimutunganire mu nzira yangaga ko basubira muri kahi mu byo muri kahi se cyangwa intunganyi zigatuma batinda bakereza nzira cyangwa se bakereza kutaza vuba nta kindi intonganyi zikerereza abari mu rugendo intonganyi zitakaza intego intonganyi zitera abantu kuva ku byo bari biyemeje nicyo bituma yababujije intonganyi mu nzira ntimunabisubiremo muvuge ibyo mubonye byahise mu bireke bava muri egiputa barazamuka bagera mu gihugu cy'i kanani kuri se yakobo baramubwira bati yosefu aracyariho niwe mutware w'igihugu uca igiputa cyose yakobo araka arakakara kuko atabemeye bamubwira amagambo yose yosefu abatumye abonyeya magari yosefu yohereje kumuhagurutsa umutima wa se wa se wabo Yakobo urahembuka Uwiteka kuremera ibintu biguhembura muri uyu mwaka ngo kure ibintu bizatuma wongera guhembuka we no kubona imbaraga ziguhagurutsa amakuru meza agomba kuguhagurutsa imani yaguha uyu mwaka israeli aravuga ati nibyo bize yosef umwana wanjye aracyariho ndajya kubonana nawe ntarapfa nk'iriho ndavuze ngo ukiriho utarapfu uzibone ibyiza biruta ibindi ukiriho utarapfu uzabone ibirenze ibyo wabonye ukiriho utarapfu uzagere ku nzozi z'ibyo warose ukuboko kwiza k'uwiteka kubabeho kandi kubashigikire mugire amahoro ya keresito imana ibarinde emeni emeni emeni